Karibu kugasusuruko TV, urubuga tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Uyu munsi twabateguriye ikiganiro cy'ibintu bitajya bikunda kuboneka, ariko wagize Imana ukabibona, wabitegura mu buryo bubiri butandukanye. Ariko uyu munsi tugiye kubereka bumwe, ni ukubereka uburyo bateguramo ibihumyo. Nabiberetse mbere uko biba bimeze utarabyoza, noneho wamaze no kubitunganya. Ngibi murabibona, urabibona hano ku gasahani. Njyewe ugiye kubagezaho ikiganiro ni Shosiane Iradukunda. Gusa ngiye kubanza mbereke ibintu ndi buze gukoresha. Ndakoreshamo sosi tomate, nkoresha umunyu, nkoreshamo pavuro, nkoresha n'igitunguru cya onyo. Noneho aka gasenda ndaza kukifashisha mu isosi yanjye, nk'uko mukamenyereye tukaziranyeho abakunzi b'agasusuruko. Rero mbararikira kureba iki kiganiro kigufi cyane, ntabwo bitinda, ni ibintu byoroshye cyane kugitegura. Ushaka kugitogosa ugashyiramo akunyu gusa, ariko tugiye kugikaranga. Noneho tubereke uburyo ki ushaka guteguramo igihumyo. Reka tubane, reka dutangire. Tugiye kugitunganya, ntabwo wakigira ikingana gutya. Urasatura ugakatamo udupande duto duto. N'aka ngaka ntabwo ukareka gutya ari agakoni, ahubwo ugerageza kugacamo uduce. Noneho iyo ari igihumyo kirekire, ugerageza kuba wenda watandukanya. Mbibutsa ko mu kubitunganya ugerageza no guharura aha ngaha, kugira ngo utwanda tuba turiho tuveho, ariko ntuharure ngo umareho, kuko nabyo ntabwo aba ari byiza iyo umazeho. Noneho tugiye gushyiraho amavuta ku ipanu mbere kuko wabitegura. Amavuta ku ipanu, tugiye gushyiramo igitunguru. Dushyiramo na pavuro y'icyatsi. Ubaye ufite sereri, inyanya, ibindi birungo byose wumva washaka gushyiramo wabishyiramo nta kibazo. Reka dushyiremo n'umunyu. Tugiye gushyiramo sosi tomate. Duhite dushyiramo n'ibihumyo byacu. Tugiye gushyiramo amazi. Kuko icy'ingenzi ku bihumyo aba ari amazi yabyo. Nicyo kiba ari icy'ingenzi, ni nayo mpamvu ntakunze kubikaranga cyane, ahubwo mpise nshyiramo amazi nta mwanya ushize mbirambitsemo, kugira ngo amazi yabyo atabikamukamo tukarya ibintu bidafite intungamubiri, kandi bigira intungamubiri zikomeye cyane. Kuko ni mbibutsa ko ntabwo ari ibizungu ibi ngibi, ibiri natireri, ni umwimerere, biriya byimeza nibyo nakoresheje. Katucyarure. Ubona ko igihumyo cyacu gisa neza, kirahiye kandi bitwaye iminota mike cyane, mike cyane, ntabwo gitinze kandi kiraryoshye. Nabararikira kugiteka namwe. Bimeze neza. Imana rero ikomeze ibarinde. Wakarisha ubugari, warisha umuceri, murabona ko gisa neza cyane, kimeze neza. Nukigwaho witambukira uzagifate ujye kugiteka,
kigira intungamubiri nyinshi. Rero Imana ibarinde, mwakose kubana natwe, abakunzi b'agasusuruko turabasuje. Nawe mushyashya uri kureba iyi video utarakanda subscribe, kanda subscribe, ukande like, usharinge izi video zacu, zigira umumaro cyane, zakwigisha ibintu bitandukanye. Kandi ubaye nanone ushaka ko twagukorera serivisi zitandukanye mu bukwe, ari ukugutekera, murabona ko biba bisa neza, twabikora ari mu kirori gitoya kidakabije, twaza icyo ari cyo cyose wumva wifuza, cyangwa hari icyagucanze kugiteka udasobanukiwe, duhamagara utubwire, twebwe turahari kugira ngo tugusobanurire, tukubwire uko bimeze n'ingano wakoresha, byose nta kibazo, turahari. Imana ikomeze ibarinde. Bye.